ariko mana uzongere ugarure umwuka mwiza hagati ya yago n'abanyarwanda bamwe na bamwe uduhurize hamwe kuko ni bumeze nkuri ku ruhande wenyine koze mana ari wari kuguhari amafaranga sibyo nuko yakwima ariko akakurika ugakora gasabi wanyuvuka wari guhitama iki oya yari ko yamanari ngiye kukubeshya nkakubwira ngo aba DJ ngo bakurikize naba ngiye kwiyemera kuko ngiyewe nibi bintu bya campaign bikiza hari ibinyini shyuhira kumva wanabwira n'umuntu uti ushometse ahantu se ibyo bintu ngiye ntago nari mbirimo ese wowe bwaruka kanwa utoye no bwambere oya rya nase kugira muri iyo myaka yego kutunguye ni ibintu byose umaze kugeraho kubera yuko nimba leta ivuze ati iri soko turihaye aba bantu bagahita bashaka kuzanamo bene wabo abagore babo amahabara yabo uri kumva Brianne se umuntu azamwibuka gute nagiye kumva numva telefone yanjye irasomye baramamaga barambwira ati kuva kuri iyi tariki kugeza kuri iyi urahari ndababwira ni ndahari wanda usanganywe amagambo yo kuvuga ndayafite abanyabwira nabo barahari ahubwo kumfata ukanereka aho ngomba kubivugira nabo ngomba kubwira nicyo kibazo ubwo se yagize nkuza kubigusaba noneho ansaba ikiza ko yakurongora oya va muri ibyo wikiteranya ibintu niza nsaba iki ariko kuko turi umuryango nyine twagombaga gusaranganya akarya saranganya wenyine abantu bakumvisha ibintu ugapfa kubyumva ntakurizo wabigenza mukanya amaze gukoresha ikiganiro umukobwa arambwira ngo mu bintu nkundira boyfriend wanyu ngo nuko agira amahane ngo agira amahane ngo agira amahane ntabwo yumvikana oya wowe wakundana n'ikibaju kibaju rero uvuze ikibaju nawe uvuze cya kintu gifite ibintu bimeze gutyo kibaju kirira kamera hariya hasi hasi hera hariya hasi hasi ariko uri kumva ngo kibaju wanshyiriho kamera hariya hasi yayitweretse byoroshye Brenda iriya mu mwanya mushya iyihe se iriya ubona iri kuri kariya kaguru kuriya mutumire bayita aka bayita aka 47 aka 47 ndebera ku ruhande ikindi kintu gihari iruhande rw'imbunda hari iki hari Bianca nako Bianca Sorry, sorry. Nani yupo kwa Brianne? Hari Brianne? Brianne tiko changwa. No, nese. Brenda, tenga guturakano kari. Wasangami kukapa. Mbaba renga muturakano kari. Ya mu DJ onyinu kwa kwanya Babiloni mwobo mwobo wowe uruko mwumba. Aki chiri mba chini hiti. Brenda pressure ya zamote. Pressure ya zamote. Wasangiri ya bivu kapapa. Gawa onjero mwazi. Aya na babulim. Nurese Brianne bje biri. Nuko biri ku mubiri we hehe ku mubiri we hehe hajyanditse hose handitseho Brianne hariho n'amababa basa binavuga Brenda reka nacyo tumwibarize atubwire bamwita DJ Brianne umukobwa wirwanyeho wakoze ibintu bigiye bitandukanye Brenda uno Brianne ngiye yongeze ku izina rye I do respect kabisa kubera yuko buriya tujye twubaha abantu ejo nitwaze tubivuga twagiye gutabara Bianca ko umukobwa ugira ikintu gikomeye akora muri no muziki muri no industry kuza byo nyiruka yitindamo ntabwo busanzwe noneho ku mukobwa nka Brianne bad girl kudesha pa kabisa karebo muri studio za Isibo TV urasa neza ubona uhura urasa neza cyane aha wasaga neza ariko urasa neza cyane no tay eh ndasa neza kubera tay no de ngo de eh ndasa neza pe ariko ngiye murasa neza nyine nkunda gusa neza Brianne byiza cyane ariko iyo umuntu akurebye abona nyine tutay hari ikintu yagabanutse Brianne niyo mpamvu muza turasa neza urukumva wakoresheje irebanga mwa byagenze ibibazo se njya neza n'ibibazo biragabanuka byose biragabanuka gira ngo ibibazo iyo bigabanutse aho umuntu arabyibu Eka ta? Fana na te agenda ishoga shira. Ubu nka Brenda bimeze bite? Neze rigari cy'umuntu aho bishya. Brenda ntabwo byibushya ariko. Meze neza cyane. Akoze gushaka kuvuga ko mna meze neza cyane. Icyo nshaka kuvuga no kugira ngo batavuga ko byibushya. Sura byibushya. Meze neza cyane. Uzi none ikintu cyambaye muri iki gitondo? Ari mu rambwe ngo he gusigaye warabyushye ngo biteye. Ubiteye? Nago nabivugira hano.
umugabo wawe ntagara umugabo wanje uyipanza akazi yipanza akazi arabayumva Brian ni fresh byatari ngiye nakubonye ibintu bitatejo bundi birenze ndaza kubikubwira muri zino campaign tuvuyemo nibindi bye bitandukanye first of all campaign zari zimeze gute campaign se kuri ngiye ko wagira ngo ni short bari banyimuriyemo ubonanye banibaza mandimo nta campaign ngumva bigoye cyane kwakira ko campaign yarangiye ngasura mu buzima busanzwe kuza kuri radio Scottina naheruka none kuko navuye muri campaign nyine naniwe cyane ko turiga duhagaze kuzuba navuye nyine mu mitano numva nameze neza ndangije kumera neza mita ejo nzahita njya gukora mu bintu bya radio kandi ngira ngo ni icyumweru cyose ahari icyumweru cyose kabisa nange ndi bazaba bameze gutya kandi nange ndi campaign yagenze neza ikintu nakundiye ibintu bya campaign nuko barebye ingenzi zose kandi z'abantu bakeneye na mbega nta rwego rutisanze ariko nange Brian nari ndimo ubwo utarabonetse muri campaign afite ibindi bibazo n'imikoshini Akwiye kujya kumara ikiyumva ko wowe kwibonamo ahubwo ari igitangaza kujya bavuga ngo ibaze ko nange Brian nisanzemo ibaze icyo kintu ngibaze ko nange Brian nisanzemo nange namuvuga ngo ndi kirara ntaga rimwe rubanda abantu baciriritse baravuga Brian ni kirara Brian bitatuwaje Brian ariko uwo mu Brian iyo bateranye bari kuganira baravuga agomba kuba none inama y'umuryango agomba kuba hari rero muri campaign mu byukuri umuntu utari sanze muri campaign iyi campaign nago ngiye uko nayibonye nago imeze nk'izindi izindi campaign nago hago nzizi neza ariko nagiye muri kizi by'abantu benshi bagiye bavuga batoye muri 2017 ndibaza yego 2017 nibwo amatora yabaye twagiye twumva ibintu ubuhamya batanga bavuga ko nyine ino campaign yari ikirori yari show ese wowe bwa kangahe utoye n'ubwa mbere oya Brian ese kuri muri iyo myaka yego kutunguye ni ibintu byose maze kugeraho erega kugera ku bintu biterwa nawe ubishatserega wabije ese ubundi ndi utabyemera narabyanze imana ko byose yabiduhaye tubifite ahubwo kugera tubigereho bisabye yarate bisa nk'aho ari abantu imana yasize amavuta abantu rwose imana yahaye imigisha asiga amavuta ahubwo imana ijya kugusiga igasanga mu mutwe wawe hibereyemo Brian mu mutwe wawe hibereyemo papa ngo ijya kugusiga mu mutwe wawe harimo jihad irirwa avuga imana iza kuguhereza umugisha wawe igasanga aho yakawuteretse hibereyemo undi muntu umuntu nyirakaba ariwe utwara umugisha imana iza kugusiga utoze mbese bigende baravuga ngo abana bararya ruko bakarabye ukigira nabi ngo nturi bwo wuzuza campaign yari nziza kandi rwose ndashimira umuryango wa RPF ishyaka ni umuryango rero iyo ari umuryango waba ufite umwana w'ikigoryi erega nta muryango w'ikigoryi ntabwo byagenda ubwo barihangana bagomba kuba barimo ubwo nabo bahagaze ibigoryi byacu katwigiye ibigoryi ko byitwaye neza buriya uzi ko uwe musinze nkagira ngo ni itariki yo kubeshya ndakubwiza ukuri tamoye imana ahubwo rata erega tuzira reka mbwire babu tuzira gupfukira kubera yuko rimwe na rimwe usanga nta bantu bakomeye tuziranye cyangwa abantu baducomeka ahantu tuziranye ugasanga ibyo bintu bidindiza impano y'umuntu n'umuntu ubwe bikamudindiza ku giti cye kubera yuko nimba leta ivuze ati iri soko turihaye aba bantu bagahita bashaka kuzanamo bene wabo abagore babo amahabara yabo uri kumva Brian se uwo muntu azamwibuka gute usibye imana yonyine izamanuka mu muyobozi ikabanza ikabwira uwo muntu ikavuga ati ariko na Brian ntabwo nta kundi kuntu byagenda kandi wowe ugasanga njyewe utazanywe n'icyo gifamiye n'iki ni njyewe uri gukora nyine ko njyewe ngomba gukora kuko nzi ko ngomba kurya ruko nakoze ese ko abahanzi benshi wenda batoranyijwe bitewe n'uko bakoze indirimbo zivuga ku muryango zamamaza umukandida n'ibintu bigiye bitandukanye aba DJ bo bakurikije iki babo ngiye kukubeshya nkakubwira ngo aba DJ ngo bakurikize naba ngiye kwiyemera kuko njyewe n'ibi bintu bya campaign bikiza hari ibinyini ushyuhira kumva wanabwira n'umuntu uti ushometse ahantu se ibyo bintu ngiye ntabwo nari mbirimo nahumvaga campaign nyine izaza ababigenewe bagende bakore ubwo bongere bagaruke badusange ubuzima busanzwe nagiye kumva numva telefone yanjye irasomye baramamagaye barambwira ati kuva kuri iyi tariki kugeza kuri iyi urahari
ndababwira ni ndahari sinzi ngo bakurikije ngo yasobanura ati ndahari na famiye yanjye yose turahari ndanje kareka kandi mubwira ko nababaye kuba campaign yararangiye ubuzima nago uhatukaze biragoye nafubije muri reality ndababara ni ibibazo ariko ni fresh ngiye rero byo nakubwiraga nakunze ni uburyo kinakubonyemo indi impano n'ubushobozi buhambaye bwo kuyemusinga none imbere y'abantu bangana kuriya narakwiboneye mu gufungura stade right wari uhari we musinga neza abahanzi bose ubahamagara kuri stage neza cyane akorana na MC Lineman ni umuntu wakuze twakuze tubona twubaha urumva urwego ugezeho ni ibintu byiza cyane biriya bintu byatumye wowe muri wowe uvumbura iki kiri muri wowe utaruze oya njye nta kintu nari nzi rwanda usanganywe amagambo yo kuvuga ndayafite abanyabwira nabo barahazi ahubwo kumfata ukanereka aho ngomba kubivugira nabo ngomba kubwira nicyo kibazo naho ubundi ntacyo nivumbuyemo ntacyo nibonyemo kuvuga nagombaga kuvuga ibyo ngomba kuvuga ipfa kuba umbwira ati dore umurongo ngenderwaho umurongo ntarengwa yego n'umusaza atinya nyine nimba tugiye kwibohora ntabwo tugiye kwibuka niba tugiye kwibohora ntabwo turi mu isoko kwamamaza ibirungo niba tugiye kwibohora ntabwo turi muri kamucana nyine turi muri club ntabwo twicaye kugasonga bugari ntabwo bishoboka kwibohora ni ukwibohora campaign ni campaign sibyo nibyo bindi nabyo tubigezemo nabyo ni ibindi bintu ndakubwiye ngo tuzira kudafatwa ngo duhagarare aho tugomba kuba turi yego naho ubundi hano turahamerika kubera iki si nk'ibyo byose nuri kugira ngo byose abe na bimerita DJ nshakira pressure sibyo ndadukubitira ngo kumbitamo vasi ya Brian pressure yero ni ndende oya basho nyinire ibintu byawe nibyo byawe n'ubundi agiye gukubitamo ibyo bya bajamari bya barok ibyo bya tamenye ibintu baririmbye DJ kwakwanya Babiloni za DJ muzubu banuwe mu DJ wanyu kwakwanya na Filipita abayubu wese ubwo kano kanya DJ Mu na DJ Filipita urabububa batububa Pita urabivuga yiki arabububishije kuba bakububishije icyo navuga nyuma yo kubigweja baranakubishije icyo navuga cyo nuko urumva akabagabo bamerewe nabi muri no minsi icyo navuga arabajujubije koko nuko yije excellence Paul Kagame atakora mu ntoki njije muvuge nk'umuntu wanje wa hafi yuba umuntu wifuza ko yazaho kubera umuntu ugengo wapi nindeze wifuza ko yazaho kubera sebukwe oya oya Aisha ni ubyifuza ahubwo kerekawe niba ushaka ifoto wanca ukira foto njye uri hagarara okay umuji wawe hafi umuji hafi wala umuji wawe hafi yaravuze ngo tugerageza kubana n'abantu bose nabanzi bacu turabinginga tugashaka uburyo twakorana nabo tukagerageza ibishoboka byose ariko niyo bananiranye tubafasha muri iyo nzira barimo yo kunanirana se woya y'urwango uri kumva turakumva babu rero ni umuntu wishimira isubire nyuma ryanjye bita ibyo bintu ahora binshi bita niyo mpamvu wakomentinze kari akantu niyo mpamvu wakomentinze kari akantu ntabwo namutaginze se babu hehe se yagakomentinze yavuze ngo ngo niyo mpamvu tunakorana nabo we ariko nibyo his excellence yavugaga muri la speech ni wabikurikiye hehe se uriya rero ni babu wa Petero aravuga ngo ngiye ngo manifesta ko bamufunga. Babo ko baba atari umu DJ. Yegura ndakwangi. Atari umu MC. Ubu ngubu ndi ku DJ. None se ku buryo. None se wigeze usanga nicaye mu ntebe yawe wicayemo. Undi mbona ati Kose babo wakwihanganye kuki kiganiro mikoro niyo twavuga turi 10 twese. Bitanga yumva mwanga. Baba agerageza ikintu cyansubiza inyuma. Wemba gusa ari kufunga. Ndamubabariye. Baba kurusha amafaranga. Arakize uyu muntu. Si make wende si menshi murusha ari kumwe. Okay niba uya murusha ryo ntashya ari wa mugira ni wana mwanga. Subire mu biki. Amafaranga arayandusha kabisa. Icyo ntazi ni ukuba yafite. Wenda hari iyo umuntu aba yafite mu mutwe. Ariko pita wenga amafaranga ubu ufite uyakoresha. Hari iyo umuntu wenda aba yafite mu mutwe. Arazigura da? Mikoro zo kuvugira mu No sigeye ziba hafi yare ari amaduka yaje yari acuruza preza elektroniki ibaze nk'umuntu wubatse arena ma ibaze ko n'amahoro bayavuguruye bakayakira hafi yazo
naho ngaho hashiriye ziriya rero ziradukeneye agura ibyuma bya buri munsi ariko rwose umuntu wazinye introducinze ziriya shop ndo mpamvu ibyaza zizi neza ariko mbagura ndamubabariye uzi impamvu nuko nsanze atari njye wifuriza ibibi gusa ibaze ko na DJ mu wamushyizemo sha mu bubu base DJ mu buzarongora nawe umuntu nawe umuntu w'umugabo oya ubu se ni umugabo oya nokuru nyina rongore yakuru bukwe azana umugore manje sigaye mbona umuntu warongoye nkamwubaha kabisa kuko mbona ayikururiye ibigeragezwa ibibazo stress mana yanjye mamara nyine afashe umutwaro akavuga ati yewe ku myaka mfite uyu ni wo mutwaro ngiye kwikorera mbishaka ubwo se yagize nkuza kubigusaba noneho ra ansaba ikize ko yakurongora oya vamo ibyo wikiteranye ibintu nsanzabye ye uwo mujyo si murimo usaba umuntu ibintu ubona ko ibyo bintu birimo yewe mba numva ubuzima bwanjye ntahantu na hamwe buhuriye no kuzashaka umugabo reka da nozaza manzi karitere indeze manzi karitere boyfriend ereka kuba ufite boyfriend nabwo bivuze yuko ufite umugabo mubana munsi ejo yagenda karitere yagenda akaza nundi nundi yagenda akaza nundi cyangwa wamucetse mu muhanda ari wabona imodoka bakubise karitere yayo hasi yo munsi oya ni ukuri ko Imana ngiye nsigaye mbona mbere sinabyumvaga numvaga ari ibintu bye ariko iyo mbonye umuntu ngo yakoze ubukwe akagenda ku murenge agafata idrapo akarikora gutya akavugana twa tuntu bajya bivugisha bya tuzapfana n'urupfu uzapfana uko dupfuye tuzatandukanywa ngo n'urupfu ngo cyangwa Yesu agarutse akivugisha utuntu nk'utwo ubona uwikurura ibibazo cyane ari umugore cyangwa ari umugabo none akagira gutya nk'uwo mugabo agashaka ikintu cy'icyondo kiri aho ngaho ashaka ikintu cy'icyondo nta n'agasima kandi ukagishaka ikiboda none ngiye rero njya nagazwa n'abagabo baca inyuma yabo abagore njye ndibaza ujya kumushaka mubaza ngo urebe Imana yaguhaye amaso yo kubanza ukitegereza uwo mugore ntacyo mpamvu upfana wenda ngo baramukwegekaho ariko ujya gushaka umuntu ngo nta nyasha afite kandi mumara kubana uzaza wirukanka inyuma yabo ntifitiye nyasha witonze ugashaka ibyo ushaka wabiki niba rero warabishatse nyurwa nabyo ase wabarabuye nyasha ubuzira cyari ikibazo cyo ego wa mana kandi none ubu ngubu abana bafite ama depression barinda nko gupfa arabyuka ngo nta nyasha afite ikibazo gikomeye nakuze cyane n'abafite abakunzi b'abakene reka da abakunzi b'abakene se ushatse kuvuga iki ubundi zo ngo waburi murarira ngo nyasha n'abakunzi dutaye dutoya nyine afite umufungo nibyo nyine nkubwira abo barira n'ubundi bafite abakunzi b'abakene reka n'abakunzi b'abakene muraha baba nicaye mu ntebe hagati yabo bari kuganira buriya ku buryo wenda ikibuno cyane ni nakukemwishyurira cyakunanira ariko ntabwo tuvuga icyo kubera yuko ushobora kukimwishyurira bitari kwitiranya icyo mu mujyi n'icyo muri Nigeria ahubwo buriya ntigeze arenga igihugu nuko wenda atarinda anako atari igihugu se buriya ntihari ikintu nigeze akora njyewe harinda baje baterekaho wenda ndavuga yuko wayikoze nyine ukayikorera mu Rwanda sinakubonaga muri gym buri gitondo none gym zirakora none se n'ubuntu si abonoma yego ntabwo ariko njyewe reka nakubwiza ukuri buriya ngiye gym mba nagiriye mu buntu Fiweri yiki se njye sohoka mu nzu ninjira muri gym we niba mu gasarenda amenya ko hari abandi bantu batuye ahantu abantu bagomba kuba mu gasarenda wakamenye he mu gasarenda wirutse n'amaguru utakora siporo ariko si uranyirukanyijwe n'iki kandi hari amatapi ugomba kwirukankaho yabugenewe nibwo bukenewe pitaga mu gasarenda n'ibirenge akaza muri gym yereka ngo ni ukuri ko Imana nyasabira abantu Imana ijye ibafasha nari buvuka uri umukene wenda byange mu myaka ingahe ariko byibuza nunakuramo unakiriho cyanjye ndabusazanye kabisa bita ukunda amafaranga ahubwo ndibaza ubwo si buruha nshika gutyo gusa nuko bimeze neza indaya ntazo uramubona nazo ngo muri ma ngo muri kafe nzima ndakora n'indaya zishaje bese ubarana nazo baravuze dore umuntu dukora nani umva arakobanije ngo umva ko nakobanije ze arakobanije ngo iyo byavuye umva bita arakobanije ngo neza ngo byavuye bitanga amafaranga yawe ajye nuko nta ndaya nzima ndakubonana nayo nuko urabona byawe ndapeti bavuga nuko rero kuri umuhungu aba ari kumwe n'ibyana abigurira wenda uvuga ati ari gusipendinga ku byana birumvikana ko amafaranga ya Peter kabisa utekereza nta yagiye ntabyo mabi tekereza nta yagiye kandi abari gukora wako wasanga ari kuzuza inzu nta kintu mfite ariko abantu bose bashatse barabona ugira ngo
Wese warashatse? Wishatse amafaranga. Ntabwo ariko buri wese. Yewe nabyutse ngiye gushaka amafaranga agomba kuyabona. Urahirwa. Yego ndamuhirwa kandi. Niyo mpamvu Imana wagomba kuyitura ugakizwa. Yego. Nakanabatizwa. Nari gukora. Cyanjye byaranze babu. Singiye kubabeshya. Ntabwo byakunda kwita. Ijo bizi nashatsemo amafaranga. Ariko mwene homo yakura. Ngo Imana ijya kuguha umugisha. Ngo Imana ijya kuguha umugisha. Itangaje nuko aho nyakura ariho yakura. Ebriya, oya. Ubwo se nkari wakuye ejo bundi muri kampeni yarakuye. Yahibaze. Reba nka zira miliyoni. Muri kampeni. Turi imbaraga z'igihugu. Icya mbere cyo. Twagombaga nubwo batatwishyura kandi baratwishyuye amba twabigarireho kuwa gatatu kuwa gatatu ariko nubwo batatwishyuye wakoze konseri zingahe kiwe nakoze zingahe ku masite angahe nakoze ku masite ane niba ataratanu oya ubwo bazaguha ubwo uko abambere bazahabwa twumva abambere zahabwa angahe abakoze hafi ya zose wakoze zirenze kimwe cya kabiri zahabwa eshanu noneho abakoze munsi kimwe cya kabiri ejano zirangura watermelon ari ejano ari ke ejano sibyo kuzivuga ugira ngo wapfa kuzibona mu bipapuro gusa ngiye nago ndeba amafaranga yari ari muri campaign ahubwo ngiye wenda reba connection zari zirimo oya ni ugukorera umuryango ngiye mvuga ko ari ugukorera umuryango ariko nibyo kandi nagashimira ariko se bitwaye ikinge kuba wanjyana ukanereka ahantu abantu bakambona bakamakazi kuruta uko wanyishyura bikarangira unjyanye mu rukamba ariko murapfobya n'amafaranga mane none isubwo miliyoni eshanu campaign yari amezi abiri zimaze uze twe twasigira muri the choice nini oya icyo mvuga ahubwo agaciro ko gukora hari uzi gutanga umusanzu mu gushyiraho umuyobozi kuri urwa njya n'amafaranga babo hari ikintu wabinganya ntacyo umuryango ubutakoze nyine nta musanzu ntacyo wabinganya gutanga umusanzu mu gushyiraho umuyobozi kuri urwa hanyuma se ibyo by'amafaranga murabivuga ko kugeza sanga ntacyo baraza kubireka rya ari uko campaign bigeze ariko bavuga ari uwo ari kuguha ariya amafaranga sibyo nuko yakwima ariko akakureka ugakora gasabi wanyuvuka wari guhitamo iki oya yari ko yama nari gasabo nari gasabo ariko baransobanuriye barambwiye tukora ko turi umuryango ntago bireba iyo hajemo kuvuga ngo wenda ngo uzakora iwanyu icyo gihe nyine urumva ariko kuko turi umuryango nyine twagombaga gusaranganya akebya saranganya kuko nyine abantu bakumvisha ibintu ugapfa kubyumva nta kundi izo wabigenza akwemeye ariko njyewe kuva ejo bundi nifotozanya na perezida ndetse numva nyine ari ibintu bisanzwe no kuba ntaragiye muri Gasabo nabyo numva ni ibintu bisanzwe numva nyine icyo nari nkeneye nyamukuru nyamukuru ari kiriya ese buriya mbere y'uko ufata iriya foto njye nibajije hari ushize twigeze kubona Brian arimo aravuga uburyo umwana wa perezida agira ikinyabupfura noneho ugiye kumusuhuza yaramwenyuye pe ndavuga se buriya abantu bajya bareba YouTube nanga kumurekura ndamubwira ni G iki kiganza gukaraba mu bitabo ntabwo bisanzwe umwana mwiza cyane umuntu reka nkubwize ukuri kuvuka mu muryango wa perezida by'ubwabyo ni icyubahiro ni n'umugisha noneho kuwuvukamo ukaniyoroshya ni ibindi bintu n'ibirarera imana ikunda iyo imana ibona icyubahiro cyayo ari cyo ushyize hejuru nta kintu itagukorera ariko urakubitana n'umuntu wafashe ibihumbi mirongo itanu by'ikimina adahumeka umwuka utatambuka umusuzi utahita nta kintu kimwe ashaka ngo yafashe ikimina cy'ibihumbi ijana uzi ubu ni ngombwa kuvuga dijemo hari umuhungu wari nzi wari uri ahantu arajwa mu ishinga n'ikindi kugeza kuvuga ibintu by'abanyerondo umuntu muri komenti mbese ubwo byari ngombwa ko ibintu bya kimisagara mu byose none ngo byari ngombwa ko ibintu bya dijemo byose bishyira hanze ngo yafashe ikimina ngo imisuzi ntitambuke ukuntu uhagaze hano oya ni ukuri ko imana hari umuntu hano wigeze gufata ikimina aca igikuba ngo ndabura induru ziravuga ikimina niba cyahagaze cyarashize ahita ashira ese ko yabihishe ikimina aragatsindwa umva ni ukuri reka nkubwize ukuri nta muntu ushaka kubona w'umuyobozi w'umuntu w'umudanje uri muri ibyo bintu by'ibimina wa muntu
amafaranga y'ikimina ubwo akaba ariko sigeta karara kamenye yuko ikimina cyaguhaye reko ndebye cyane mukiri ikore abantu bana mu kimina yego kabisa pe kimina ni kuri fresh none kimina ugasanga n'acyo nkigiyemo ni wera ugasanga oya man hari ibimina naga iki cyo nakiti hari n'utumina ari kimina ariko cyo sinzi zina bashaka kugiha kuko cyo si kimina yari kubitekereza hari kimina ubusanga nko buri cyumweru icyo kimina buri mu boss atanga ibombe 500 buri mu boss buri cyumweru ibintu ibihumbi 500 ugasanga hari undi muntu ngo buri cyumweru ngo ni 7 ngo ni 6 ngo ni 50 iyo bakoze agashya bafite ikimina cya 50 iki cyumweru uwo muntu rero yayafasha uwagira ngo aguze igihugu munahuye wajyana naye akuguriyemo ugasanga umuntu w'umubosi ufite amafaranga yiwe ufite izina riremereye ufite ibintu bikaze twagiye kwifotoza kwa prezida prezida arangije ajya imbere arabeshya ngo shyushya iryo jambo ngo shyushya muri ndandambara wallahi ubu si buri melodi ashaka kugera kujya ninde wabundi niyo rizanye ninjye gataka kagame brian kagame kandi gateka kagame brian niwe warizanye shyushya babu waba wararyumva nyine nge ari musanze niho iryo jambo yewe nararyumvise ariko ugibwo nagize ngo kuko ezana roki barapfuta umanyeri mwe mugiye gufashyushya umanyeri ariko nutwa roki ariko twagaheze wagaheze ajeje ubundi nawe kandi ariko yatubwiye utumanyeri nyine twari kumwaka oya ngewe ntabwo ndi kubipfa ibyo bintu ariko roki urumva nukujya imbere y'abantu sibyo none se uvuze ukuntu ibintu bimeze wabike wasanga ariko ariyo makuru yari afite yari afite kandi twarajyanye guhera kuri yari afite ari karagasi melodi se kuburyo kugushyira mu gatebo kamwe nako ese melodi katari umu DJ nako yashizemo yago inde melodi oya ngewe na oya ibyiwe na yago ni ibindi uriya nawe babiyigirisha yigirisha wasafitanye buretse gato ndabyemera ngiye melodi ejo bundi yavuze ngo shishye niyandandambara kandi byarandakaje ariko se yago wafite ikihe kibazo kuri melodi abantu nabo bajya bashakira ibibazo ahantu biri ngo arimo arakina n'izina rye masi akina n'izina rya nde ubusa ubu ngubu burisa afite izina ringana n'irya yagwa ku buryo yajya gukinisha izina rye umuhungu witabaga nkuru umuhungu witabaga mu bwonko umuntu wakoze mani si we ariko mbwira ibiki twaba turi muri kampeni turi gutumuka abantu muri kuri live muvuga ibintu bidasobanutse abandi twagiye kwishimira intsinzi still muri kuri live bro ngiye nukazazuza ibintu nta kibazo yagafitanye na melodi ahubwo ni kwa kundi yagwa abyuka afitanye n'ibibazo n'abantu bose ako bre nawe yagwa yaragufashije yafashije ndetse yafashije ntamufasha ariko uzi ko wese wamufashije iki ko yaguherezaga platform namuhaga views nange YouTube ikamwishyura siko sekeje ese kubera ibyo bintu mutabiganira nk'aho mwahana mubaze ikibazo yamamagaraga mu kiganiro wenda nkaba na profit nkavuga ibyanjye bya organization cyangwa se n'ibindi bikorwa byanjye no kwibranding nkanjye nka Brian ariko ugende ku biganiro bye nange namuhaga views kandi akeneye YouTube yamwishyuraga nge se yaranyishyuraga ako Brian uziko yago yashaka guhatira ibirayi reka nkubwire ntabwo bwake bwake yavuga ngo iki yuko twabihatanye bwake yavuga ngo aba bana ngo ni ibihugu ngo ni ayo mafaranga nyabonye ngo njya kuyasindira mu kabari ngo yanakubonye ugura ibirayi wari mwambo nangura ari mwe nabo nangurira reka nkubwize ukuri ngo bagira ngo utsindire mu muhanda uretse gato njye yago ndamukunda babu yago ni inshuti yanjye ya kera mu by'ukuri ndamukunda ku buryo ari n'igihe mbyuka nkavuga akomana nk'ubu mpamagare yago ariko yahita ambwira ngo mwabyana oya bombo kladi sibyo nibi yahita ambwira ngo mwabwire mwabyana ubwo nzajya mumpamagara mwabyana ngo nzabakanda ariko ubwo YouTube ye yagarutse Imana ishimwe iyo YouTube ariko mwabigizemo uruhare ngo itsinda ryanyu riri muri muremure reka da ubwo nawe turi kumwe mu mujyi iya mbere wewe wari warayijyanye ese itsinda urabizi ko ntarimo arimo Pitano si ihomye kuri yago. Aho nsezereramo narya ntago turi kumwe. Nyahubwo. Erega umva nkubwiza ukuri nago yagazagira ni bibazo n'uyu agira ni bibazo na Brian. Wenda reka mbyemere ko Brian ngiye ndi mubi pe. Sibyo. Ariko se ndi mubi. Melody akaba mubi. Pita akaba mubi. Runaka akaba mubi. Runaka akaba mubi. Abantu bose ni babi imbere y'umuntu umwe. Ariko rero nge namushyigikiye. Ngo Libu yataye muri yombi umuntu amubwiye YouTube cyangwa katamvuze. Ubwo atari inshuti yanjye. Nge namushyigikiye. Ku buryo se ntawe yataye muri yombi. Indezi.
Ni bihuha se? Ah, kuburyo Thierry aba yakomentinze biriya bintu se ku bintu by'ibihuha. Yakomentinze mu guki? Yavuze ati Imana ishimwe ko channel yawe yagarutse kuri post. Bavuze n'uwari wayibye. Bure wayibye ni Ali. Ninde? Ali. Ari uhe? Ari uhe? Wakoragana kuri wakoranaga na yago kuri channel ye. Ka uwo ni Ali ni uwe noneho. Bure hano wende guhera mu bakora. Ntago ngiwe muzi. Nge wonzi ni jaja. Nange nzi jaja. Wonzi ni kakakoga kandi kato gato. Yego. Abo ni bonza abandi bagiye baza nyuma ntago ngiye rwose mbazereka nange ntago yagotse ndangwa Ali ntago yamumenye oze ari umukozi wa yagotse cyane nimba yaramwibye niba gifunge kabisa ari cyo ngiye cyane bazagira bamufunge se YouTube channel yishumwe oya niba gifunge mungo witabwe murasaba kumusiza kwisa yerekabwira ukuntu yago muvugira nubwo atari inshuti yanjye na yamubwire ko akusana nawe nagira inshuti yawe sisiko yambwi Uri ko uri inshuti ye? Uri inshuti ariko we ntabwo ari inshuti yawe. No, uri inshutana. Ok, ngakomeza kutubwire ku muntu w'inshutana. Yereka babwire, ku ubwinshi bw'amafuti. Ntabwo biyagira ukuri. Ntabwo biyagira ukuri. Ashobora kuba afitanye ibibazo n'abantu benshi, ariko abantu aribo bari mu mafuti n'ubundi. Nk'urugero. Birashoboka. Nk'ingurube nta kibazo igira n'abantu, ariko abantu bose usanga bayanga. Ngiye kuguha urundi rugero. Abantu birirwa bavuga n'aba banebwe. Kanda banebwe nta kintu baba bakoze. Ntacyo baba bakoze. Yesu umunebwe aba yakoze iki nyine? Akaba yinumiye. Ako sha reka nkubwire ikintu hano mu Rwanda rero tuzira. Buriya mu Rwanda tuzira kutabwiza umuntu ukuri. Ariko yagabaho ukuri mukakwanga. Arumva ati mwabyana mwe urukumva. Hano baratwe president turi gahanga. Yaravuze ati mwese muri abakagame umukagame si umuntu urarubundabunda ashaka gucapuza telefone z'abandi umukagame si umuntu wirirwa avuga ubusa afite ibyo gukora sibyo umukagame si ubona abandi bantu bari muri ibi we ngo yigire muri ibi sibyo umukagame ni umuntu uri straight ni umuntu ugomba kubana n'abandi mahoro akagira kuri ubona perezida abantu bamukunda nawe ukamekinga shaka ko abantu bagukunda rero nandi urivugira ubusa ku musozi Nago yego pe nawe abantu bamubera babi sibyo ariko ndahamya neza ko ubu nicaye ahanda bizi ko yagakeneye abantu ugasanga ari kwinywera amata muri kunywa ibyo bintu byanyu mukaze mukaye nari biwe sunwa amata ubwo sati mungu itabagwasa neza mu minsi ishize twarahuye na biramureba nakazi ahubwo gye reka bune kujyana muri ibyo ngibyo wa mugani amakimbirane naho hatabaye nubwo tutifuza ko agumaho ngiye ndashaka kumenya imbarutso y'ikibazo cyawe na yago numubana mwari mufite nge na kibazo ugize uko kugeza kuno munota njya nicara nkavuga ariko mana yago byagenze bite yago yarabyutse na from nowhere na oya ariko yabanje nje kuvuga yuko twapfuye ikanzu bwo dufite content yo kuzakorana ikiganiro ngo nambaye ikanzu yandi wakoreye kwa nuza aha kwa sabi noneho yago afite ukuntu nyine ajya yivumbura ukabona ntashaka kukuvugisha yirakaje nyine ameze nk'umwana nyine abashaka nyine we ngo ugendere ku bintu byiwe nuvuga ngo niba yago ashaka ko ugenda gutya akabona utambitsemo gutya muhita muba banzi nta kintu na kimwe mba mukivugana noneho rero yago tumara igihe tutavugana ndajira avuga ariko sereka njye kwitwikira ninjye wabwiye sabi ndabimwisabira ndambwa ariko waritse nkazaza ku isimbi nambaye ikanzu uko abantu bora bambaye na nambaye nk'umuhungu yego nkaza nkiyambara iriyambara ikanzu sabe nawe yumva ibyo bintu nibyo nazi ngo nari narabivuganye na yago ubwo yagakimbo nayo ararakara bukeye numva ngo yakoze space mu by'ukuri nubwo yavugaga ngo nta muntu yavuze ngo abo ba DJ murabazi bafite organization ngo bavuga ngo bafasha abana nta wundi mu DJ yewe nzi hano mu Rwanda ufite organization ifasha abana ni njyewe sibyo no mwice giye yabivugiye nta wundi nari ndakabona arazi ibintu byose no abyihereraho koko aba diaspora nabo ati kumbe amafaranga yacu tuguha muragenda mukajya kwifotoreza kubana twahuye n'ikibazo gikomeye yagoya ndaje amajoro hari ikiboro kiba mu mutima iyo mfite nk'ubwoba cyangwa ari nk'ikintu wakoze cyangwa ukabyuka ku mbuga nkoranyambaga ugasanga bakwanditseho nk'inkuru mbi hari ikiboro kiza mu mubiri reka igihunga gito ni ikiboro kiza kigakubita mu mutima kikamanuka hano gikubita rimwe kikongera kikareka uri mu mubiri urimo urarekura imisemburo yaba batata we icyo kintu nakirayeho ndavuga mana uyu mwana w'umuhungu kabisa arakinkoze ariko reka nkubwize ukuri ntago wahemukira umuntu nkanjye nawe mfite najya kukurega ariko mfite imana nabwira imana yaturemye
kandi na nese ubugira ngarishimye ndakubwiza ukuri yuko niba ari umuntu utishimye mu iki gihugu ni yago kandi abanyarwanda hafi ya bose twe turishimye Una kwa mungu wa Nabjini tsi zize ya ibo nye Kuna tegereje yuko na nyagatari waba haza Wera mabuga ni tulamubo na haa Wakari ni makatoro nguwe rozi Noku itavira ni itavira Ariko nangu yara limu Rwanda Yara limu maproje menshi chane Kampala Yari mu projet menshi cyane Kampala ari gukora international hit. Yari live. Rese ra live yayikoreraga ariko nabanaga ari gukora live uwitwa Paza muri inyuno. Iwe mu rugo. Paza basege eh yari kwa yago. Yego. Kandi yaravuga ngo ari gukora international hit Kampala. Yakoze live. Eh. Eh? Yayikoze turi. Wasanga yari anari Kampala. Yajanye na Paza. Yarahana. Abahunga ikigaruzi mu Rwanda buri joro barara muri America. Eh byo kwara nabyo ntago tubagarukaho ariko rero ariko moya mukugore anyway reka tuvuge yuko wenda atarana hari ubusubu ba Brice nago bagendaga bagahita bibwiriza bakagaruka bakivumbi bose ari numwe waru nasiye kumbira ko nejo bundi musangira no kuri convention nta waruhari tibaza ko yagize isoni zo kuhaza ngira ngo ahubwo ariko anyway cyabasha kuba batana na mutumi hari awinjiragamo watumi bombokla Nago mbizi ariko nge ntago namubonye no mu makampeni yose sinamubonye ibyo bintu twabyihoreye koko wenda nubwo nishutana oya komeza wishutane buriya mfite utubazo hano urazajya tukigira kugakiza kawe byibura yuko mbere gatwe turi hano kugira ngo icyo muzanye wo muvuga nkuko nawe mu gitondo azabyuka akavuga ibyo rese we byavuga n'indu bimutu yavuze ko leta ibintu byawe Awe ntugira ngo twarabyibagiwe ujya kumwicira konsere. Se kuki mu muryimboga? Kuki mu mushaka kwisemereza? Wagiye kumwicira konsere nawe yarabivuze. Cyakoze ishutana kabisa ni bano. Singe yigeze. Uri ishutana pe. Yigeze bihakane. Ari ishutana. Arananyuza. Mana ngereka mubwiza ukuri. Ari kuno waraciye mu maboko y'umuntu. Akumva yuko hari ubwo buzima bwawe ariwe ubufiteho ikaramu akurekuye wagwa akurekuye wapfa ariko reka mubwiza ukuri nizara amagi. Nizibika zaramaji. Nizibika zaramaji. Fitu tubazo uzajumule mkangwa huu. Kano vuzakara komeye. Nizaramaji zarabika kasa. Hizo kisele tisafu zangu naza ajiru munu babu gira nguchi. Mamuta mufite. Mago mngaba. Mgo ni mngaba. Shirazi. Oba, gira kwa. Niaza ajiru munu umva yuko kumandiku gusaba service uyu munota. Umva yuko nzahura nkwinginga. Uyu munsi ndi kugusaba service ariko nawe. Ejo wayinsaba cyangwa ukayisaba undi. Uko nkwinginga hanawe harundi buri kwinginga kandi kunyuma service harundi nawe uyikwima cyangwa akazo nayikwima hari ibintu bajya bavuga wowe bishobora kuba bitakuri eh ngo buri mukobwa wese ngusanga hari umusore uri kumwandikira muri DM adasubiza nawe hari uwo ajya yandikira utamusubiza njewe nge na muntu njya nandikira nge nge se nabana kwandikiye ngushaka hi abakwandikira badasubiza abashaka iki Woya rije aba ari kumbaza ibintu byinshi gusaga abenshi jewe nabanyibwirira ufasha ariko ari ubune weje wundi waneye umutwe ngari kunere tangira ubusa Oya gira ama CV yiwe ngo yantu yize ngibyakora Aze gutereta ngo bagasinda Ariko biro kwiye Kogataye karaza kuba tumuze Ijana ko zutabize Kabimenye nyine That's a brilliant business ingredient. Mure, ngingo. Cyangwa sinaga meruka yo. Ara ka video kawe ka mfite snap kwa kuniza na memories. Ara ka video kawe mfite twari turano muri show nyine kera utari hindurira amateka urumva. Mhm. Basagari gateka no kagame vuriya. Ndambabariru uyibi. Na bitekeje ndavuga ariko ntabwo byabiri creative the people to. The people. Ndagi pese ndo kosa bwabi. Mane reka nkubwiza ukuri ndabizi neza yiko abakobwa 99% kwijana bafite imiterere mibi bafite cyane cyane bida bidafite gahunda barwaye indwara yo kwiyanga n'ihungabana. Abakobwa bibyondo. Bro niba ari ikintu cy'ambere kibabaza nuko butakambara kandi ushaka buri ibisutiye birashyuha urabyambara ukumva washyuhiranye nawe reba kuba wambaye umupira ukarenza igisutiye ukarenza ikirenje nako ukare igitishati igisengeri ubwo nyine mukanya hari ukuntu cyagiye cyane wibuke ko hari abakobwa twicaranye nyaboneka oya oya bamaze kuntambutsa wenda ariko urabona kameze neza urumva ukarenza ibintu ukarenza aho bibistiye ukare mbega noneho ibyo bintu byambare
ukandagira no kuri nozuba twirirwaho kandi kugira ngo ubeho ugomba kuba ari zuba riciye akenshi ikiraro ni na tabati none uri kumva tabati uburiraha ukajya man uwo muntu aragenda akarwara ihungabana n'agahinda gakabije kandi ako gahinda na muntu wakabwira mese wabwira umuntu ngo neye naba akakwita hehe biragoye ariko hari umupasteri wavuze ati gutera nabisikibazo gwo jyabambara ibijyanye n'uko uteye bro nyine umuntu none se nge nago narinzi kwambika taye yanjye esha warayambikaga nje nambikaga taye yanjye kandi nkabona ko nyine mberewe kubera yuko nyine egwanda buri amfite ibibazo uzajya umbwira yego cyangwa hoya Aisha waramubabaje mbere yuko tugasimbuka Aisha namubabaje iki cyangwa ngo ni icyondo nago nigeze mvuga ngo Aisha ni icyondo si yarongora ibyondo nta nubwo ngewe Irene tujya gukora na kiriya kiganiro usibye kuba nariyamiriye yariyamiriye ngayisha we ntago nge sinari nzi ko gusa ibyo ko Aisha yavuze ngo abagabo bacu barabatweye ba city ngo badusigira amagwesha ibyo nakumvishe nyina rakantu gatambuka ariko mu byukuri njye njya gukora ikiganiro nta nagiye kubona mbona Irene yabifatanije ariko njye nago naringamije Aisha kandi Aisha nawe reka nkubwize ukuri city you ntuzi icyo bisobanura ntago wakunda ikintu utazi ikintu gisobanura ariko we yakunze abakirimo sibyo reka reka babu njyewe ningukunda nzifuza kumenya ikintu ukora nzifuza kumenya babu akunda iki sibyo kuko ndagukunda ntago nkunda uyu babu uhagaze ahangaha erega bana gukoramo statu gahagarara hari ahubwo nyine kumenya kiri muri babu ni iki sibyo rero niba nyine bibaho pe kandi nta kintu gitangaje yavuze nuko wenda yagiye gusaba imbabazi nta muntu yigeze ameshenga ngo uyu ni magwesha ahubwo ngo zabagwesha zariyumvishije ziriyamira wenda igwesha nta kibazo ariko irindi jambo yavuze ni iriki amagwesha ngo nibi ibimonyo none se nese yaruwe yavuze ngo ni ikimonyo ariko yaravuze ngo abagabo batari muri city Peter ntabwo ari muri city kibwejuye uri kumva Peter ntabwo ari muri city bivuze ngo nigweja cyangwa ikimonyo aba bantu birwa bavuga ngo city city nta nubwo abihakanye nange sinabihakanye city ntabwo bari ariko nasa mugewe ikimonyo aho kuri kibwejuye bayibonye man aba baniga nubwo birwa bavuga basanga umuntu wese ari muri city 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 ukagira ngo ni bigori banitse hariya buri muturage uri kugenda areba ngo city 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 bayibonye jo bundi turi muri campaign nibwo yabashe kwibrandinga kugira ngo buri muntu wese ayimenye sibyo kubera akazi yari iri gukora n'ikinyabupfura gihambaye cyari kirimo Uya fa umwana wagiye mu ikosi umwana yagiye hanze ajya kwiga mu kigo cya gisirikare ngo azajya gutekereza kurongora umugore uzamugirira akamaro umugore uzamufasha mu rugendo no mu myaka asigaranye ngo agende ngo kuri YouTube channel YouTube channel igira abahe bagore nyambo ko bamwanuye ko bamujyanye ndumujya reba umujya ndumujyanye Ukwisuziwa. Yani yararakaye. Ni umujyango. Ngo umujyanye. Nanya nyine ndi kwibaza umujyanye. Ngo agafotoje ubundi ko nyambo na Titi babifotoje agafoto bari kumwe na mama wa nyambo se. Bameze neza rwose. None erega hari abantu bari mu rwego rumwe. Titi na nyambo ni ibihuye birajyana. Bari kuri levi. Ni ukuri. Ako nibyo. Nukuri njewe none se ubu mana yanjye reka umbwize ukuri nuzajya no gushaka umuntu ujye ureba ntukishima udashyikira kabisa neba umuntu muri mu kigero kimwe cyangwa wirebera umuntu uri munsi ariko Aisha nawe ni umukobwa wakoze banga zitandukanye ari kumwe na Nyakso ni gitanga se kubera kuno muri city wo muri city yu yakoze ahereye ku bose bose baze Aisha azabona umugabo kandi azabona umugabo umukwiriye. Aisha umusa azaza akabereka ngo uyu ni boyfriend wanjye. Uzamureba ubone koko. Uburyo wamurangira mu isibo. Uziko mbere ari umugome. Uburyo wamurangira mu isibo. Boya ndi kuba ku isibo. Uziko abuza gato umuntu apresses uvuga muri Sunday choice. Boya. Reka nkubwire. Ndi kuba ku isibo ari umugome. Umuntu azakwereka umugabo we. Uzamureba ubone barajyanye. Buri uyu muntu nakwereka uyu muntu atuye umuntu kabisa tugiye kubana. Uzamureba uwo niwe mwana yamugiye kubana. Ni sawa. Brian mfite tubazo uzajya umbwira yego cyangwa hoya. DJ Brian abona nta mugabo akeneye mu buzima bwe. Yego. DJ Brian abona ari we DJ wa mbere w'umukobwa mu Rwanda. Yego. Cyo nari kukimusubira. Aba DJ wo mu Rwanda bajya bishyurwa na bamwe mu bahanzi ngo babaje babakinaho bacurangiye. Kuri njyewe oye. Kubandi? Kubandi birashoboka. Ahubwo icyo kibazo reka tugiye editinga. Aba DJ ba mu Rwanda bakwiye kwishyura abahanzi. Oya abahanzi bo mu Rwanda bakwikwishura ba DJ kugira ngo ba promote igiriba cyane
ntaribe amasaha asigaye afungirwaho utubari yakenesheje aba DJ benshi cyane yego ubwiza bw'umuntu bushobora kumufasha kugera kure mu kazi ko kudija harimo na nyashi yego shiraho na site igasabo sa DJ kubera nyashi Mani, reka icyo kintu tunagikomoze. Yego. Urabona abana, ibi bintu tujye tubibwira abandi bana bagiye kuza muri career, sibyo? Yego. Hari umwana ubona DJ Brian magaze hari andi gucuranga. Njye ndababona, impamvu bikubwiye nuko baranyandikira. Ndashaka kwiga ku DJ, ndashaka kumera nkawe. Sibyo. Wete ubwira tindo kirunyoherereza ifoto. Buretse. Ari abana hano. Njyewe nakubwira mu ba DJ b'abakobwa nago na mesheni ngo n'uyu n'uyu ariko abo bana na n'uyu munota. Ikiraka kijyana n'amaturo. Oya. Ugasanga umwana ahangaha bamuhaga bakanaga. Bahaga bakanaga. Uri kumva? Kubera yuko aza muri no career niko yibrandinze. Ntago bano bana bashaka kugenda kubanza kwiga ku DJ ngabanze ahasolinge oya warashaka kwiga ku DJ 2 weeks ahita azahitamera nka DJ Brian nka Nitapendo nka DJ Sonia nka DJ n'abandi babakobwa uri kumva niyo mpamvu rero iyo akimara kwiga akabona opportunity y'umugabo umubwira ati okay sheri jima nanjye uracuranga ahita bikora yihuta uwo muntu usuzambwira gute kazigera amenya azakura ya amafaranga Jyewe uyu mubosa amamagaye nabi reka nkubwize ukuri dore ngo bararura umva ni amagambo abiri n'aya mafaranga nanjye nzaza gucuranga birashoboka kubera yuko icyo kintu cyo kuryamana nanjye ntacyo mbonamo na nicyo yigeza mbonamo ariko nibaza ko ibyo bintu abikubonamo njye nigeze kujya gukorera ahantu umuntu ahita ambwira ngo nyera nimero se ngo yakaka DJ sha aramumbwira mu izina ati nyiherana ibyo kabisa ati hari umugabo ati hari umugabo kabisa ewana umushaka ati kandi ni umubosa azahita muhereza akazi nanjye ndavuga ntuke mpamagara umwana w'umukobwa inishumi yanjye nimero yawe nyitange ko ariko harimo iby'umugabo w'umubosa ati ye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 
ivuga yuko Imana iha umugisha mwiza. Ariko umuntu iyo muhuye wituma nako yapeputse mu mutwe. Nyine muri no kuganira ubona yuko nyine sha baramujagajaze paka. Ese ko numva ari umwe. Wanzi numwe. Bazana mwe. Ariko rero n'umuntu Imana iravuga ati cyubahiro tugiha abakikwiye bose kibakwire kabisa. Ni ukuvuga ngo nimba ukwicyubahiro ndakikwimira iki. Paka nyine mani, njyewe ntekereza ko n'ibi bintu by'aba bana baba batararongorwa ngo bashyirwe mu mago, iyo bagoma bahura n'abagabo cyane, gira birabacanganyukisha. Ugahura n'umuntu ugasanga isarimo kibasana n'umuntu. Agira yivugisha mu muhanda. Yisetsa, yikora utuntu, nyine niyo ahagaze, ntago abashaka kwerekana brand icyo ashoboye. Oya, abashaka kwerekana umugabo ko ameze neza. Afite ibindi bikoresho. Ukibaza utari ariko aje gucuranga aje kudija. Oya, kwambara sari ikintu bitwaye. Ibiri nyuma yo kwambara sari. Ako buri muntu agira ingingo imurengera kuko atari ko umuntu abyaza umusaruro. Niba uzi kuri umukobwa ukabukirengerwa n'ingingo yo kumva yuko ugomba kuryamana na runaka ko ari cyo kintu kigumisha, menya yuko ejo wabiha, ejo wasaza, hakaza undi muntu ufite ibintu birenze ibyo ufite ukava mu kibuga. Sha, ni hatari. Ikibazo waturangije. Ikibazo ntaturangije. Ukurikije iki sasa? Ngiye gushinga akabari mu kiganiro se wenda bagashinga kirangi naza kugashinga harya ngo ambiye ngo bigenda bite kugira ngo bacurange ngiye duwe uba wagira ibibazo bya mushiranye ngiye ngo kugira ngo bacurange ngo bigenda bite bacurange bigenda gute nyina bakobwa banyira akabari ngo bigenda bite naza uri umukobwa ngiye gushinga akabari ah okay amba umura ibibazo bya mushiranye soze interview ibihe bibazo bya mushiranye ibyo kubaza Brian kandi ibyo namubajije bya gusubiza gahego cyangwa byarangiye okay ntari ufite ibirahari ibibazo mubaze Buriya reka nkwibarize. Ejo bundi narunaka. Ari siko yutari kumva. Ejo bundi. Ejo bundi. Nabonye n'uvuba bibaza abandi. Va nkwibarize gatoye. Hari Philipita Irene. Oya, yo nabo ndiye kubaza. Ariko wewe byibaza. Ko ndiko kabazo misinzi. Aje nagapangiye. Kandi yego
kubijyanye n'iki ngore kumubaza iki kibazo yana kibazo no kumbaza kubahanzi abadije aho buratareka mwibarize ejo bundi ubona yuko Knowless bamwemereye yuko azazana na bamwe mu bantu batuye mu Karuma no umvise twa kwimukirayo nawe bakakujyana cyane nako yero bwo si Brian kibuzi bigeze ndajya gushyira ibintu bya Knowless umaze imyaka 1000 mu muziki yewe ngenda cyari umwana rega bro none se kuki mwashatse kumugonganisha nabwiza umaze imyaka mike udashyiramo gateka ngiyewe nakoze space buretse twakoze space ariko niba warayumvishe abantu bari bari kuvuga ngo Knowless yagiriye ishyari bwiza nange ariko nkagaruka nkavuga umuntu ukurusha amafaranga Knowless arusha bwiza imyaka amurusha amafaranga n'umugabo nago umuntu yajya kugirira bwiza ishyari ariko nimba bari abahanzi bo mu Karumuna bwiza yagombaga kuba arimo sibyo ariko nimba nange ari ngiyewe wisabiye president akanyemera ngo uzazana n'abantu bawe 10 babu nzajya kubibuka gute mfite genge yanjye nayo ngomba kujyana guteka kandi wibuka yuko hari abari barimo baratanga bro nge bambwiye kinka ya president atari iriya nka y'amahembe ngo ibihagaze 15 president se yakubo yakorora ibuguma 10 na zinga cyangwa ingomba yego uruva rero ikibazo nanubwo ariko bagiye gura na president nuko haje makano ko kugabirwa ariko abantu rabanze akuzi wowe byibura nambana neri ngabaturiye aturiye azayirohereza aturiye Karumuna uzi gufata nk'umuntu wa kakiru gusanyine nago biba bisa neza nimba baguhaye uburenganzira sibyo bakavuga ati zana abantu ntabwo nibaza impamvu yo gusiga undi mwana ariko nayo na wenyine hari umunsi none se bwiza ajya kwifotozanya na perezida we yajyanye ariya yegora ariya yari amahirwe yabo buri wese agira amahirwe yego ni sawa cyane ejo bundi Platini yatandukanye na madamu mu buryo buri official ariko yabanje kubihakana bakabivuga abanyamakuru akavuga atereka reka ibyo ntabiha nta n'urubanza ruhari wewe wabonaga Platini biterwa n'iki Platini amaze imyaka myinshi muri no industry uri kumva abana baraza bakamucaho umuntu nk'uwo rero iyo umuvuze inkuru mbi ubu muri uburi kumurya umutima niyo mpamvu badashaka inkuru mbi imuvugwa se Platini ndi wamuciye Platini ntavuye muri Nigeria ntagiye muri za Sierra Leone ntimwajyanye twarajyanye se ndi wamuciye ninde sa gutara muciye Platini swa iruka gusora indirimbo rya yakoze igitaramo ejo bundi muri nuza muri Camp Kigali cyo gukora iki cyo kumurika album cyo kwiziza imyaka buri amazi mu muziki none cyo kwiziza imyaka twe imyaka mumaze muri kano gakino bro nta muntu yitayo bwira Pete twe turi kureba twe turi kureba niki kiri ku isaha kuba umaze mu imyaka sibyo bivuze umaze mu imyaka 5 ariko kuzungira ngo ohere ku isango ngo miliyoni 2 ibyo naga ari ibintu byo kurata dore pita tujya twicara nk'ahantu akaba atangira ngo babu neza uzamenyere natangiriye ku isango ngo simari iki sa usibye kwiteza amagweja nka unahereye ku isango mugewe iyo myaka umuntu abagomba kuyubahira umuntu bwete kwijana n'ibigwe usibye kuriza inyende mu bite zikajya zitema amashami yakurunda umubwire iyo myaka n'amamaze arayuba tugomba kuyibubahira sibyo ariko hari umugani baca ngo nari umugabo ntihabwa intebe no kwirata inkovu z'imiringa yego no kuvuga ngo wambara gisasiri babu turamutegereje yaravuze ngo ngwisho bizigiye tubimazemo ngo twariye sho ngo twibagirwa gukora business rata buriya dore impamvu ibyo nabivuze simuri namaze imyaka ibiri njyewe reka buriya ni kugira impamvu nabivuze umugabo bita makaca ikintu ndusha si produit washyira mu musatsi n'ubwanwa bwinshi utegereje mpita ngusha n'ubwanwa bwinshi usa neza umubwire umugabo bita makaca yaragiye aravuga ku makaca n'iryo tsinda uvuga wahozemo ntawakumvagamo uri kumva iyo myaka uri kuza urata wariye shoye wa business iminsi oya uzatubare kuri tidoro mufungo nakuye imyaka ibiri mazemo nuko nsa ngiyewe nakuye mu bitaramo ngo ngo ari kwirata amavuta nuko nsa ngiye no yese amavuta barayatoragura sibyo turategereje oya ereka no gusa neza utagira ngo gusa neza n'ubuntu oro yenduka ugasa nkigweja ngo maze ndigweja se ko ari umuntu wese utari muri city y'umugabo nanye ndigweja nge ndi kimoyo nge ntabwo ndigweja yavuze amagweja turagutegereje ubwo bukire bwawe Knowless ko afite itaje karu ubwo bukire uzazana uba ugomba gukomeza ugakora as long as izina ryawe rigihari ko tuzaba tukureba Peter mu ndemera showbizi nta kintu yamariye gute se nta kintu yakumariye kana n'uyu muntu tuyirimo iracyaki kumari basi byibuza niba nacyakumari ko ufite icyo wamariye abandi barabyemera se barabyemera
urugero neze gute batabyeye nako disikreme yavuze ko abamuzanye mu isigo muri the choice njewe nakubwira wazamuye wax twamumenye kubera DJ Wax na DJ Renzo nubwo baje kubirwaniramo naribi ariko byose n'uyu wabakoze iki wabazamuye bose barirwa bajya kuri wakwihereho ninde wowe oya turacyazamuka oya duhereye ku wahereye imbere ingero z'abantu birwa nata buriya nge ndi guhera aho yatangiriye DJ Renzo ni wamuzanye Gendibuka igihe kimwe nari kwita nishira no ugihari karabo wazanye batagira ariko peta ne wanza ari igihe kimwe isibo igikorera igikondo isibo igikorera igikondo wax twakoranaga inyamirambo ndamubwira ni wazamba barukamuzana Philippe akakubwira ngo iki atore amugerege se mwahurira oya ambye ati naribi ico giye nandikira Philippe ariko ma ndamwandikira ninda gushaka cyane ndashaka ko tubonana atunsange ku isibo bro naragiye nicara ku isibo negereza umunitwe Philippe isahira shira ebyiri eshatu ndahaguruka nditahira aho yatako ibya Peter birya barambije uretseze ndamwandikira arambwira ati Brian nabyibagiwe ako nakubwije ukuri ubwo nubwo nabyibuka oya wambwije nubwo nabyibuka wange ndabyibuka nta kintu nk'icyo nago wapfa kukibaza nago njye napfa kubyibaza oya Brian nawe nago yabyibagiwe sibyo ariko hari umuntu ubufite ikintu amaze muri societe kandi akimariye n'abandi ariko nakubwira ikindi kintu nishimira nubwo ugeze kure sibyo nishimira ko the choice ariyo yakuzanye nabyo ni ibindi bintu byatanje umugabo witwa Jado ndamusengera ngewe uyu mugabo witwa Jado ariko man nawe ari mu bakire uzukuru nawe ari mu bakire biyoroshya wari wamubona Jado ari kugendagenda narize discipline dakumuha bakire wari wamubona Jado muhuriye nk'ahantu muri kujya mana yanjye ubu bona wajyana umujama wawe nyine usanzwe tu mutanaziranye wa mukandagira ukegezayo oya Jado nyine oya Jado cyangwa Jado nago murawo ahubwo ikigaragara cyo wahuye na Jado ubwo wowe niwe uba warinereye Jado umuntu urumva twahura nka bangifite ubu bukene nirongera batari Jado nyine aragenda akazi yagura mikoro zo gukoresha muha amafaranga kazi yagura ariko nayashyize mu kibina baba ariko ngo waba nakifataho iyi the choice ukaba ukiyifashe mu biganza byabo nta kintu ufata yaragiye ni umubenevole utaragahemba twahisemo shop twibagiwe business eh iyo nago ndimo nari icyo cyo abe make ukayabona ariko ndashima Imana Jado ntacyo atanga njyewe Imana yanjye isibo nayikoreyeho numva ibintu bidasanzwe tukora muri show ya Diaro ya nijoro ya Friday sibyo yakomana ya yesa agira neza ni sawa cyane ngira ngo ni byinshi tuba twavuga ariko ntago tayi biri ku ruhande rwacu ariko byanarangiye no mu rugo nje no kuhako uri gukora muri sibo mu none amafaranga yaho ndanje ndayari ufite akaganiro ka fresh ka mu gitondo ejo nari ndi mu bibwire jihad ngazindukira ni kwa ku cyumweru eh ari sa ndere mu bibwire jihad kabisa naramubonye mwamutumiye akuzi ukuntu birabi nari byiza ako jihad dis twamurushije amagambo nago yageza naracu warusko jihad avuga live araruca ararumira nago arubizi jihad ari kumwe n'umuntu nabwo akumva ni jambo rye mpaka njye turahura nkavuga akanga yatimba bari ariko nawe ukimuha mikoro wenyine ukamutereka ara wenyine kwa mama ubucometse ubuguze wiceceka ni sawa cyane reka n'ubundi dusore zangadije buriya tugushimire ko waje muri show yacu uri kumva kandi n'ubundi hano ni mu rugo ese ufana mani oya njye mfite utujeze twinshi twa tw'amakipe atandukanye oya uzise ano majeze agezweho amajeze ya kera rero kuko njyewe nambara ibintu bya OG ibintu by'amamangaze ibintu ngibyo binako bijya bigera ku ruhu rwanjye by'amagwesha iyo wabonye Sandra se ko yambaye ya Brazil Sandra ni Erike se ko yabaye Sandra kid uri kumva mfite utujeze twiza rero twinshi yesu we mana we komana ukajeze na kamana rata dusoza udusengere ni ukuri ko imana reka mbasenge nta karirimbo dutera oya ntako ok sawa kadusenge rero iyo tujya gusenga umuntu nyine arabanza akirana mu mutima we tuba twavuze ibintu byinshi ubu hari abo byabangamiye hari abantu nyine biba byagoye bavuga ngo twabiganiriye nabi uko twabiganira atari ko babishaka ariko nakudije agenda mwihangane munatubabarije ntayago nabyumva rajya live na live ze twa ndibaza ko abanyarwanda bamashe kubica amazi
Nize wenyine cyangwa nize abandi bose? Niwe ubwo nyine nawe nabyuka akavuga ibyo ashaka abivuge biramushabye n'akazi kiwe ntago turi muri monde y'amagambo. Kwa tugiye kwihara no tutongeye kurenza ibindi byaha. Turi muri monde y'ibikorwa. Turi kwihara. Kandi ndamukunda. Bonda ati ngenda mukunda. Turi kurimbo inkoko. Kunda nenye nawe. Twubaha Imana. Ni muri genge. Inde muri genge yandi. Yabikunda. Yo kwicutana. Kwicutana. Mana yaga kokana. Mundi cutana. Okay tusende. Eka tusende. Mana nziza, mana igira neza, mana ikiranuka. Turagushimiye. Ariko mbere ya byose katunze duce gufite gusaba imbabazi. Tubabare aho twaganiriye nabi, tubabare aho twavuze nabi, tubabare aho twabangamiye. Utubabare ko turabana babantu. Mana urakoze rero waturinze warinze buri umwe wese waturinze mu kiganiro uracyadutije iminsi yo kubaho turacyafite umwuka wo guhumeka komeza kutugira neza uduhe kubana mu mahoro uduhe kumvikana uturinde kubangama uduhe kuba uko ubishaka ariko nuko abantu waremye nabo babyumva kandi babyishimira komeza kuturinda rero dore Mana yagotwara yashwanye n'abantu ariko Mana uzongere ugarure umwuka mwiza hagati ya Yago n'abanyarwanda bamwe na bamwe uduhurize hamwe kuko niwe umeze nk'uri ku ruhande wenyine koze Mana ukomeze kutugira neza ibyo ushaka n'ibishima bitugirirweho uko ubishaka aba ariko bigenda uduhe kugendera mu buntu bwawe no mu bushake bwawe uduhe urukundo twese uduhe gukundana uturinde umwana satani uzana urwango sina rya Yesu ukomeze kutugira neza ibyo ushaka n'ibyo ushima bitugirirwe ko umunsi ku munsi mu izina rya Yesu amen navuze ngo Imana niyo iyo nyine yitandukanyije n'abanyarwanda Imana ngo urabona ngo niyo wenyine uri ku ruhande Mbriya bye ndijemo Imana icyumva nayiraza mu murongo yo kwishutana wo kwishutana Imana yijutana Asante twe turacyahara batumirwa baracyahara ikigomba gukora ntugiye kure ya screen yawe The Choice Live Isibo TV DJ Mo let's go The Choice Live